Teacher David TV Rwanda. Subscribe for more tips. So iyi rero ni ya channel ibagezaho utuntu tw'ubwenge, utuntu twiza, utuntu rwose utasanga ahandi hantu. Uyu munsi noneho tugiye kurebera hamwe utuntu tugeze muri tubiri cyangwa kamwe. Uwiteka ari buze kutuyobora niko turi buze kubikora, tubiri cyangwa kamwe. Noneho uyu munsi ngiye kubereka ukuntu waganira n'umuntu mudahuje ururimi. Uyu munsi ngiye kubereka ukuntu waganira n'umuntu mudahuje ururimi. Wenda wowe uzi Ikinyarwanda ariko ugiye kuganira n'Umushinwa, nibyo tugiye kurebera hamwe. Cyangwa se uzi Ikinyarwanda ariko ugiye kuganira n'Umufaransa, cyangwa se uzi Icyongereza ariko ugiye kuganira n'Umushinwa. Gutyo nyine ibyo ngibyo nibyo tugiye kurebera hamwe, uko waganira n'umuntu mudahuje ururimi, mudahuje ururimi. So guys, kora subscribe. Wowe utarakora subscribe, urebe iyi video kuva itangiye kugeza irangiye. Ngufitiye agapromosiyo ku mpera z'iyi video. Kuri iyi video ndaguhereza igihembo, ndaguhereza kode itarabonwa n'uwo ari we wese, ndaguhereza kode itazwi n'uwo ari we wese, kandi ndabizi ko igufitiye akamaro cyane. Iyo kode ndabizi ko hari akamaro igufitiye. Nureba iyi video ukageza ku musozo w'iyi video, ngufitiye akabonisi, ngufitiye bonus. Wowe urareba iyi video kugeza irangiye, ngufitiye bonus. Tugiye kurebera hamwe rero uko waganira n'umuntu mudahuje ururimi kuri WhatsApp. So guys, wowe utarakora subscribe, kora subscribe, kore share, like na comment, then utwandikire muri comment ikindi kintu wumva twakwigisha. Kandi n'abantu bashaka ko tuzigisha uko wakiriyetinga YouTube channel ihemba, nabo batwandikire muri comment, babitwandikire batubwire bati yitugezeho iyo video. So guys, nta kindi kintu uraza gukora, ngewe nkoresha WhatsApp business. Urahituza uyifungure. So numara kuyifungura uraza. Numara kuza hano, wowe utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo tujye tubana muri byose. So nta kindi kintu uri buze gukora rero. Ubu tugiye kuganira n'umuntu tudahuje ururimi. Uyu muntu ngiye kwandikira, suppose tuvuge ko ari Umushinwa. So guys, nta kindi kintu uraza gukora, uraza hano bandikira message. Numara kuza hano bandikira message, Zahara bandikira message. Numara kuhaza guys, ikintu uri buze gukora, uri buze hano bandikira SMS. Kari gushaka gutinda, kari gushaka. Yego, uraza hano bandikira SMS. Numara kuhaza urahituza hano hari utuntu tune. Ahangaha guys, hano hari utuntu tune. Hano ndi gushyira kano kantu. Ahangaha hari utuntu tune. Hano rwose ndi gukoza neza, kuko ndi kugakoraho keyboard gahita igenda, ubwo mugomba kuhareba. So numara kuhagera ahangaha, hano hari utuntu tune. Numara kuhagera urahita uhakora. Numara kuhakora barahita bakwereka, numara kuhakora barahita, reka tuhakore. Yego, kaburetse gatoya. Yego, numara gukora hano hari utuntu tune. Hano hari utuntu tune. Harahita haza aho one handed text editing, share, Gboard, translate. Turahita tuza hano handitse translate. Ahangaha handitse translate kuko ndi gukoresha arrow bigahita bigenda. Niturangiza tuhakandi. Ubu tugiye kuganira n'umuntu. Twebwe tuzi Icyongereza, urunguru ni ururimi tuvuga
urunguru ni ururimi bigomba kugira ute kwiyandikamo. Ariko twebwe ndabizi ko abenshi dukoresha ikinyarwanda. Urahita uza ukanda hano handitse English. Niba ukoresha icyongereza, hano ugomba kuza ukahahindura ukahakirika, warangiza ugashyiramo ururimi wifuza kuvuga, uwo muntu agira ute avuga. Ni ukuvuga ngo birava mu cyongereza muri iyi English biri kujya mu kinyarwanda cyangwa ururimi wowe uru ni ururimi uvuga, uyu nguyu ni wa muntu mugiye